Fone yawe nawe ijya itinda gukora nka kwa kundi uba uzamura gutya muri sikirini ukabona iri kugenda igenda gake, mbese byaba na ngombwa ikibana, ndetse byaba na ngombwa ugasanga urayakije, niba ari Airtel cyangwa se Tecno ari indi Android iyo ari yo yose, ukabona niba yakiraga umunota ukabona imaze n'iminota 5 cyangwa se imaze iminota 10 itaraka. Ese ibyo bintu bijya biba kuri telefone yawe? Muri iyi video tugiye kurebera hamwe ibyo bintu niba bijya biba muri telefone yawe, uburyo ugiye kubikemura. Iyi video nuyireba yirebe kuva itangiye kugera irangiye, uraba wamaze gusobanukirwa uburyo wakemura icyo kibazo cy'iyo telefone yawe, uburyo wagikemura, ukamenya uburyo wakemura ikibazo nk'icyo ngicyo, kuko abantu benshi bikunda kutubaho. Nanjye byigeze kumbaho, telefone yanjye ikajya ikora iri kwanga, ikajya yakira iminota 10, ukabona ndi kujya muri serivisi, noneho nafungura interineti bikaba akarusho, ikagenda ikibana, kuko ngira ngo yarapfuye burundu, ku buryo abantu batabizi usanga yajya no kuyikoresha azi ngo ni ubupfu buhambaye, ugasanga bamuciye n'amafaranga menshi, akavagarika amafaranga arayatanze azi ni ubupfu burenze, kandi nawe icyo kibazo yakemurira. YouTube channel rero aracyari Uziyeri Tech Media. Mbere yuko dutangira video, nkanyabona nkandi like, nkandi share, nkandi na subscribe, unyandikire n'icyifuzo cyawe muri comment, kuko ndabizi neza iyi video iragushimisha. Gusa ugomba kubikora nyine, niba wenda hari ibintu ufite kuri telefone yawe by'ingenzi cyane, ugomba kumanza gushaka umuntu w'inshuti yawe, bya bintu ufite by'ingenzi kuri telefone yawe ukabikopiya nyine, ukabimwohereza, ukabyohereza ku yindi telefone y'undi muntu, ukabyohereza ku yindi telefone y'undi muntu ukoresheje Zenda. Noneho hanyuma wamara gukoresha Zenda, bya bintu byose ugakora ibyo ngiye kukwereka, wamara kubikora bya bintu byose ukabigarura kuri telefone yawe. Icyo ukora rero nta kindi, ntabwo nshaka ko video iba ndende. Uza hano muri setting yawe, ikindi weho ndagira ngo ukurikire step by step kuva iyi video itangiye kugera irangiye. Ntega amatwi, ndabizi uraza kunshimira nyuma, gusa ntihagire icyo udasobanukirwa uze kwandika muri comment. Uraza muri setting ya telefone yawe nk'ibisanzwe, umanuke uza ahantu handitse system, biterwa na telefone ukoresha, umanuke uza ahantu handitse result option. Ukimara ukanda hano handitse result option, uraza ukanda hano handitse Erase or data factory result. Hano niho ukanda. Ukimara kuhakanda telefone yawe irazima, ikimara kuzima irongera yake, iraba yabaye nshasha, mu bintu byose wari ufite biravamo, mbese umera nk'uyiforomase, ikongera ikagaruka busha. Ubu nibwo buryo rero ubikoramo, nubwo nyine ndi gukora na video. Urumva ni ibintu bidashoboka, gusa ibyo nkubwira birakora, birizewe 100%, kuko n'ubundi ni ibintu nsanzwe nkora. Hari nubwo abantu banzanira telefone zabo ariko byagenze, noneho telefone iri kwakamo, niba ari Airtel iri kwakamo Airtel gusa, yanze kugaragaza porogaramu. Abenshi bikunda kubabaho iyo byagenze gutyo, cyangwa kwibana ni ibimenyetso biba bigaragaza ko byenda kuba. Nubona telefone yawe yatangiye kwibana, yatangiye gukora gake gake, uzamenye ko bizagera igihe noneho nutakora bino nkweretse cyangwa se nkubwiye, uzamenye ko bizagera igihe telefone yawe noneho ikazima burundu, ni ku buryo utabasha kubona porogaramu. Rero iyo yazimye burundu, niyo mushaka ko nzanabakorera video y'ukuntu yazimye burundu, utari kujya muri porogaramu za telefone yawe. Niba ushaka nanjye dikire muri comment umbwire ngo uzatwereke ukuntu noneho ubikora, noneho iyo yazimye iri kwakamo wenda Airtel gusa cyangwa Tecno gusa cyangwa se Infinix gusa, bitewe n'ubwoko bwa telefone yawe. Muzambwire, ubyandike muri comment, uzambwire mbikoreho nabyo video. Ubwo bizansaba gushaka telefone yabaye ko noneho nkwereke uko bikorwa step by step. Gusa bino nyine wabyifashisha mu gihe uri kubona telefone yawe yibana, ikora iri kwanga gake gake. Ibi bintu niba bigufashije, niba wajya kubona phone yawe biyibaho bikaba bigufashije,
nyabona wibuke gukanda subscribe, wibuke kurayikinga iyi video, wibuke kunasharinga inshuti zawe zifite telefone, ku buryo kino kibazo bakicara bakizi, ku buryo nabona telefone ye biri gukunda kuba azicara agatuza, yarangiza akabikemura step by step. Rero guys, rero aracyari Uziye Tech Media, nanshorije video y'uyu munsi, mutazacikwa na video z'ubutaha.